Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Akira amashimwe Yesu, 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 akira amashimwe Yesu. Zaburi 104, umurongo wa 33 kugera ku wa 34. Havuga ngo: "Nzajya ndirimbira Uwiteka nkiriho, nzajya ndirimbira Imana yanjye ishimwe ngifite ubugingo. Ibyo nibwiye biyinezeze, nanjye nzajya nishimira Uwiteka." Ni ukuri, nanjye nzajya nishimira Uwiteka. Nzajya ndirimbira Uwiteka nkiriho, nzajya ndirimbira Imana yanjye ishimwe ngifite ubugingo. Ririmbira Imana, ibyo yakoze ni iby'imbaraga. Ririmbira Imana, aho yadukuye ni kure. Ririmbira Imana, aho itugejeje ni heza. Nubwo hari ibyo bitarakemuka cyangwa amasezerano asohozwe, ariko hari ibyo Yesu yakoze. Ibuka gushima, bidutere kuririmba no kuvuza impundu. Twibutse iminsi ya kera, bidutere kuririmba no kuvuza impundu. Twibutse ko Yesu yatugiriye ubuntu tukamumenya, akaduha agakiza tukaruhukiramo, bidutere kumuririmbira no kumuhimbaza. Imana ikwiye gushimwa, Imana ikwiye guhimbazwa ibihe byose. Ibyo nibwiye biyinezeze. Ni ukuri, kwa kundi utekereza ku Mana ukumva ugize ibyishimo, ukumva ugize umunezero, wakwireba ukareba ko amaso akiri, ukareba ko amaguru akirimo, wareba ukuntu Yesu agumye kugira ubuntu, ubuntu bwo kubaho, guhumeka ku buntu, ni ukuri utera akaririmbo umuririmbire, umunezeze kandi umushime. Umwami arakomeye, Umwami ni mwiza, izina rye rihoraho ibihe bidashira. Nta kiza nko kuririmbira Imana, nta kiza gusenga amasengesho yo gushima Imana, nta cyiza nko kongera kunezeza Imana. Hareruya! Kandi iyo tunejeje Imana yongera igakora. Iyo dushimye Imana, mwari muzi ko yongera igakora n'ibyo tutayisabye, n'ibyo tutari tuzi? Ibyo ni ukuri, nabyiboneye n'amaso yanjye mu mugoroba wahise, nabyiyumviye nako n'amatwi yanjye. Hahandi ugambirira wanezeza Imana, Imana ikavuga ngo: "No kubw'ibyo," ngo, "nonaha ndahagurutse," ngo, "nje gushyira mu mahoro w'abacura ingoni," ngo "kubw'aka kantu." Ni ukuri, hari igihe Imana ifata indi décision bitewe n'uko abantu bayiciriye bugufi. Haleluya, Ni ubuntu. Tamba rero naho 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 naho, byina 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 naho. Yego, Imana niyo gutambirwa di. Ndagutambira Mana, wagize neza Mana. Asante Papa. Yes, uri Imana ikomeye. Uwukinga ntagire ukingura, Yesu ni wowe. Yego rata, Witeka nasingizwe, nahimbazwe. Yego, ni wowe Mwami, ni wowe Mwami, ni wowe Mwami, ni wowe Yesu, ni wowe Yesu, ni wowe ukomeye. Ye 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 ye, tamba naho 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 naho, yadukuye kure. Ni Uwiteka Imana ishobora byose, ni Umukiza. Iki cyatubuza kugutambira tukiriho? Mana, narakwiboneye, nkuvuga kuko nakubonye uri Imana ikomeye. Izindi mana zose ni ubusa, ntizirora, ntizireba, ibyazo birarangira, ariko uri Imana idashira, uri Imana iduhaye ubundi buntu bwo kubaho. Ayayawe, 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 Aya aya, amena. Aya yawe, aya yawe, yeah! Himbazwa, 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 himbazwa. Turi bazima, turiho, urabyemeye, turiho, urabikoze, turiho, urabyemeye, turiho, urabyemeye, turi bazima. Haleluya, amena, haleluya.